Yes, reka nizere ko meze neza mwese aho muherereye mu mpande enye z'isi. Nitwa J Imizane TV. Ku munsi w'ejo witwa Papa Miguel cyangwa se Kimenyi Yves, umunyezamu tuzi twese twemera yatunguye witwa Mama Miguel Miss Pathogen 2019 yitwa Muyango Claudine wigeze kubaho umugore we bafitanye n'umwana witwa Miguel, umwana w'umuhungu mwiza cyane witwa Miguel. Aba bombi rero bamaze igihe kitari gito badacana waka. Byamenyekanye ko bamaze no gutandukana. Uyu munsi buri wese akaba ari ukwe, undi buri umwe yaraciye ukwe. Ni inkuru noneho zimaze iminsi zigaruka cyane ku mbuga nkoranyambaga. Mu minsi ishize nibwo twabonye witwa Nana cyangwa se Natasha wibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari kuri live imwe na Kimenyi Yves. Abangaba bavuga ko bari mu rukundo kandi urukundo rwabo rumaze igihe urukundo rwabo rumaze igihe kuko banafitanye abana b'imanga. Uyu munsi nibo bari gusa nkaho bari mu rukundo. Yitwa Kimenyi Yves rero ejo wari umunsi w'ababyeyi cyangwa se wari umunsi w'abamama. N'umunsi witwa Kimenyi Yves yatunguye uwahoze ari umugore Mama Miguel muri studio imwe uko maze kubibereka, nari buze kuvuga amushyira indabo. Ibintu byatunguye Muyango Claudine, kugira icyo avuga bikanga, amarira akaza akarira. Ese hari abagiye babigarukaho ngo ibyaba nabo by'urukundo rwo kuba rwarangiye bashobora kuba bari kuduprankinga, ariko njye siko mbitekereza. Gusa nanone birashoboka ko hari igihe baba bari kuduprankinga, ariko uyu munsi iyo urebye ibintu ukabyitegereza hagati yabo ubona birisereye cyane ku buryo nta prank yabirimo. Ni ibintu bikomeje gutungura benshi, ni ibintu bikomeje kujagaraza abantu benshi. Urukundo rwa Kimenyi Yves na Miss Pathogen Muyango Claudine ni urukundo rwamaze igihe, ni urukundo rwavuzwe cyane, ni urukundo babayemo bishimye, ariko nyuma bikaza kugenda rurangira buke gahoro kugeza naho natwe abanyamakuru twabimenye nyuma byararangiye. So mu gihe akomeje kuvuga ibintu byinshi kuri Muyango Claudine na Kimenyi Yves na Natasha, naho hanze hari ibiri kuvugwa. Aba bombi bari mu rukundo, baritegura no kuba babana, dore ko muri iyi minsi bari na close cyane. Aba bafitanye abana babiri b'imanga, abana babyaranye Muyango Claudine atabizi, nawe yabimenye ejo bundi. By the way, yabimenye ejo ubundi. Ese wowe iby'urukundo rwa Kimenyi Yves na Muyango Claudine ubibona ute? Witwa Nana waje hagati y'urukundo rwabo tutari dusanzwe tuzi, ubitekereza iki? Ntabwo turagira amahirwe yo kuvugana cyangwa se yo kubona ibyo Muyango atangaza nyuma y'ibi, ariko uko iminsi igenda iza turaza hari uburyo buraza kuza Muyango Claudine akaba yavuga kuri ibi tukabibagezaho nk'abanyarwanda bose mwese. So reka nshimire buri muntu wese uba wakoze uko ashoboye akaza hano kuri Zane TV. Reka mpicyubahiro cyangwa se nshimira ababyeyi b'amama bose, ababyeyi bakora akazi katoroshye, ababyeyi guhera ku munsi tukiri urusoro mu nda yabo kugeza tugeze hano ku isi. Nyuma yaho nabwo hagakomeza kandi akazi gakomeye ko kuturera tugakura tukagera aho tugeze. Reka mbashimire, mbahe n'icyubahiro, mvuga ni ukuri mukwiye icyubahiro, ni ukuri mukwiye gusingizwa, mukwiye buri kimwe cyose ababyeyi ba mama. Imana ijye ibaha umugisha gusa, kuko nta kindi, nta n'uwabona icyo yitura umubyeyi w'umumama hano ku isi. Nizere ko mwagize umunsi mwiza, nizere ko babitaye. Imana ibahe umugisha. Nitwa J